Ikaze kuri wowe tubana umunsi ku munsi mu biganiro bitandukanye amakuru abagenda avugwa mu busesenguzi ndetse na byinshi bitandukanye tujya kugeza kuri YouTube channel ya Bwiza TV by'umwihariko byibanda cyane ku makuru abagenda avugwa mu Rwanda mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba muri Afurika ndetse no ku isi muri rusange by'umwihariko n'ibyo gaciro cyane kuri wakoze subscribe kugenda duha igitekerezo cyawe cyangwa se inyunganizi aho ngaho muri commentary by'umwihariko ukibona inkuru zacu bwa mbere ukaba utarakora subscribe nakubwira ni kora subscribe uzajya uwa mbere mu kumenya amakuru abagenda avugwa gatanu kuri gatanu nkomeza ko bifuriza gusoza umwaka neza mu mahoro mukomeza kwirinda icyorezo cya COVID-19 nanabifuriza gutangira umwaka utaha mu mahoro muri aka kanya ndaje ngo tuganire ku makuru abagenda avugwa cyane mu Rwanda aho by'umwihariko ndibuze kubwira ko urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwaje gutangaza icyaha Paul Muvunyi akurikiranyeho ruza gutangaza n'ikigo cyamutanzeho ikirego ni mugiye kandi ndibuze kubwira ko Colonel Ngabo Janvier wari umuyobozi muri FL nawe yaje kuba yakitaba Imana nyuma yo kugwa mu bitero byagabwe ingabo za Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo ni mugende buze kubwira ko mu karere ka Rwamagana abari bakoze udutsiko two kwiba mu minsi mikuru bari kuba batabwa muri yombi nyuma yuko bari bamaje kwiba umwongereza akazi bakaba baje gufatwa nyuma yo kubatangaho ikirego nyuma yo gutangaza ko hari ibyo yagiye abura urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwatangaje ko umunyemari Paul Muvunyi akurikiranywe icyaha cyo guhimba umukono sinyatire umwe mu bazungura no gukoresha impapuro mpimbano kugira ngo abone uko yegukana ikibanza yaguze hafi y'ikiyaga cya Kivu mu karere ka Karongi nk'uko bikubiye mu kirego ikigo cy'igihugu gishinzwe ubutaka n'imikoreshereze yabwo cyatanze ibi byatangajwe nyuma y'amakuru yari yagiye hanze kuri uyu wa mbere atangazwa n'ikinyamakuru Tarifa avuga ko Muvunyi yaba yarazize icyo kibanza ni ikibanza giherereye mu murenge wa Bwishyura mu kagari ka Gasura mu karere ka Karongi avugana n'iki kinyamakuru umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Thierry yagize ati Paul Muvunyi na bagenzi be bakurikiranyweho gukoresha inyandiko mpimbano yifashishije asaba guhabwa icyangombwa cy'ubutaka acquisition of land title biravuga ko Muvunyi yahimbye umukono yiyita umwe muri banyiri ubutaka kugira ngo abone uko ahinduza amazina mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubutaka Rwanda Land Management and Use Authority nyuma yo kubona ibyangombwa no kwandikwa ubutaka abakozi b'iki kigo cy'igihugu gishinzwe ubutaka baje guhagarika ibyangombwa bye banatanga ikirego muri RIB bavuga ko hari ibigaragara ko yahimbye basaba ko akurikiranwa RIB nayo yahise itangira kubikora hiperereza muri iperereza kandi hari gukurikiranwamo abandi bantu batatu bakekwaho kugira uruhare muri ayo manyanga barimo Lieutenant Colonel Eugene Ruzibiza RIB we ikabivuga ko akekwaho uruhare mu byo Muvunyi yakoze abyumwe ko ikinyamakuru cyabaje Esperance Mukamana uyobora ikigo cy'igihugu gishinzwe ubutaka uburyo bamenye ko mu nyandiko ya Muvunyi yabahaye harimo iziriho umukono w'impimbano yanga kugira byinshi atangaza aho magambo yatangaje ikinyamakuru yagize ati nta kintu twabitangazaho turavugana na RIB kuko niyo ibitwemerera n'umufatanyabikorwa mu maperereza menshi dukora buriya niba twemerera tuzabibamenyesha ni mu gihe by'umwihariko ku rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwasobanuye kandi ko icyaha Muvunyi akurikiranyweho naho gihuriye n'imanza amazemo imyaka aburana na Horizo Sopirwa Limited n'igisirikare cy'u Rwanda by'umwihariko RIB itangaza ko iki kirego akurikiranyweho naho gihuriye n'izimanza ze muri rusange ni mu gihe by'umwihariko ku yindi nkuru amakuru aturuka muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aravuga ko Colonel Ngabo Janvier wari ukuriye ingabo za FN mu gace ka Karehe yapfuye aguye mu rugamba rukomeye ingabo ze zakubiswemo inshuro n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo amakuru avuga ko munangiro z'uyu mwaka Colonel Ngabo atumvikanye n'abandi bayobozi ku muntu wagombaga gusimbura General Wilson Irategeka wari umaze kugwa mu bitero simusiga by'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho Colonel Ngabo yari akuriye ingabo za FN mu gace ka Karehe ari naho yaguye uyu mugabo ufite imyaka 50 yavukiye mu cyahoze ari Kibuye ubu ni mu karere ka Karongi akaba yari afite abana batatu baherutse gutahuka mu bandi banyarwanda kuri ubu bakaba bari gutozwa indangagaciro za Kinyarwanda imutobo mbere
mbere yo guhabwa ikaze mu muryango nyarwanda. Ni mu gihe kandi yinjiye mu bikorwa by'inyeshyamba mu mwaka w'1997 ubwo yinjiraga mu nyeshyamba za Allie zaje kuvamo FDLR, nyuma yaje kwinjira muri FLN aho yaje no gushingwa ibikorwa by'iperereza by'uwo mutwe. Amakuru ahamya ko uyu mugabo waranzwe no kujarajara cyane atabarutse yari amaze igihe mu biganiro na General Omega kuko yashaka kugaruka mu mutwe wa FDLR. Ni mu gihe mu minsi ishize cyane cyane muri uyu mwaka ingabo za Republika na Demokarasi ya Kongo FRDC zakunze kugaba ibitero bikomeye byahitanye bamwe mu bayobozi b'inyeshyamba ndetse abandi bagafatwa bagashikirizwa u Rwanda. Abo bamenyekanye cyane muri abo harimo abasirikare bakuru mu nyeshyamba za FDLR zikorera muri Kivu ya ruguru nka General Sylvestre Mudacumura wishwe, Juvenal Musabyimana alias Jean Michel Africa nawe yarishwe, mu gihe Colonel Nshimiyimana Asifiwe Manudi we yafashwe miri by'umwihariko we akaba azashyikirizwa ubutabera. Ni mu gihe by'umwaka kw'indi nkuru mu Rwanda mu karere ka Rwamagana abari bakoze udutsiko two kwiba muri iyi minsi mikuru baje kuba bafatwa. Itsinda ryerekanye kuri wa kabiri tariki ya 29 kuza 2020 ku cyicaro cya polisi mu ntara y'Iburasirazuba giherereye mu karere ka Rwamagana. Tariki ya 18 nibwo abasore bakekwaho ubujura bagiye kwiba mu rugo rw'umugore ukomoka mu Bwongereza witwa Dorett Hannah Louise utuye mu murenge wa Kigabiro. Bamwibye ibikoresho birimo mudasobwa, televiziyo nini na flat screen n'ibindi bintu bitandukanye. Abagize iri tsinda bagize byinshi batangariza itangazamakuru nyuma y'uko polisi muri aka gace yaririmo iraberekana, aho nka Siborurema Emmanuel ukomoka mu karere ka Kayonza avuga ko kwiba basaga n'ababiretse, ariko ngo ubwo basuye mugenzi wabo bakanywa inzoga ngo nibwo bapanze umugambi wo gushakisha amafaranga yo kurya mu minsi mikuru batangira gushaka ayo bakwiba muri iryo joro. By'umwihariko mu magambo yabo reka nze nkureke wiyumvire byinshi batangarije itangazamakuru aba bajura muri rusange. Siborurema Emmanuel 32 ukomoka mu karere ka Kayonza, nitwe twagiye kubyiba. Igitekerezo twebwe kwiba byasaga nk'aho twabiretse ni uko twahuye n'umuhungu bita Jobs tukagenda iwe tukanywerayo inzoga zatwiriraho tugahita dufata iyo gahunda kuko nta n'umwe wari wabipanze muri twe. Umuzungu ntabwo twari tubizi, nta nubwo twari tuzi ko ari umuzungu. Twabonye mu gitondo twirebyemo nibwo twabonyemo ko ari iby'umuzungu. Barabifashe duhamagara umukirebe ngo abigure, azana n'umuhungu bita Peter, ariko uwo mukirebe njye ntabwo nari muzi, wari umuzi n'uyu nguyu ngo ni Ndungutse. Twari turi gushakisha amafaranga tuvuga ngo nayo umunsi mukuru, dushiduka tuhageze twurira igipangu tujyayo turafungura tubikuramo. Ni igiti, idirishya twasanze rifunguye, dufata ikibaho cyari gihari tuvuna giriyaje. Aya ni abantu dusanzwe dukorana, nuko twari twahuye gutya twari batatu turanywa turasinda, kuko n'ubundi njye nigeze gukora icyo cyaha ndagihanirwa mbayo narabiretse. Bamfunzeho igihe gito ndabihanirwa mbayo narabiretse neza kuko nabo narinuye bose bari babizi ko nabiretse. Ubwo sinzi ukuntu Satani yanjemo tumaze kunywa izo nzoga, ndavuga ngo reka tujye gushaka amafaranga yo tuzajya ku munsi mukuru. Nanjye ni umuntu w'Imana Patrick mu rugo Rwamagana mu murenge wa Gishari. Urebye ntabwo twe tubifite muri gahunda, twe twahuye gutyo duhurira kuri uyu muhungu kubera ko yari afunguwe avuye muri korona. Noneho turahurira tunywa inzoga mu rugo iwe kuko byari bibujijwe kujya hanze. Bimaze kuba mu masaa tanu ngiye gutaha mbona ntaca mu by'Imana. Noneho tuhita tuvuga ati se ko twangije amafaranga turabigenza gute? Ati tugende tujye gushakisha nitugira icyo tubona turaba dufite amahirwe y'iminsi mikuru, noneho tunyura inyuma turagenda. Inzu ya mbere twahingukiyeho kubera ko hari hano kwa Padiri mu Marimbi, inzu ya mbere twahingukiyeho twarebyemo dusanga idirishya rirafunguye, dusanga harimo furati na mashini ku meza. Ubwo rero kubera ko twe turi kureba twakoresha uko dushoboye kose ngo tubikuremo. Ku ruhande hari inzu bari barangije kubaka ariko igifite ibifashe bari barafatishije, bakuraho ikibaho uriya muhungu ndahagarakizana ndamufasha tugakuramo akagiriyaje mbanza kwinjiramo kugira ngo nimbone iyo mashini nyikuremo kugira nanabyumva tutatwigendera, ndinjira nyikuramo mpita nongera ndasohoka.
wenewe winjiyemo yajya gushakisha ikintu ira frati yasoka nta ibindi byagiye bisokamo nanjye nabibonye tuhageze cyo nitwa Senge nkaba Pierre urimo gestion marera tabarona hashize igihe nari nshyangiye mu bukwe mbona uwo twari turi kumwe tugeze hano Rwamagana tuvamo hashize igihe kinini kiri mu mwaka tuvuyemo tujya gufata akacupa mu kabari mura n'uyu n'umwe muri aba bagabo batatu turaganira yari aziranye n'uwo nguwo twari turi kumwe biba ngombwa ko nkuraho nimero ye yanjye iye sinanayandika bibaho biranatinda ejo bundi nibwo yampamagaye mu masaha yo mu gitondo arambwira ati mfite ibintu bigurishwa aramubwira ati ibyo bintu sinjya mbigura ariko nakubwira umuntu ujya ubigura byatinze uwo muntu naramuhamagaye ndamubwira nti ubaye bishoboka wakwigurira ibyo bintu nakije moto yanjye ndigendera nk'uko bisanzwe hari aho nari ngiye aza kumpamagara wa muntu nabwiye yarambwiye ati se waje tukajyana ariko ko nta mwanya afite ati mbabarira uze tujyane rwose turabanguka n'imodoka yanjye njyewe mu by'ukuri biriya bintu binagurwa ntabwo nigize menya ngo hapakiwemo ibiki kuko jye nagumye mu modoka arasohoka umwe muri aba yari yadutegeye ku muhanda agira ngo atuyobore aho baba nuko arasohoka agiye nguma mu modoka ngiye kubona mbona yinjiranyemo furate ntabwo nari nzi ko na mashini irimo ariko nyuma aza kumbwira ko aguze furate na mashini hanyuma turagenda ubwo hari n'agakapu ku ruhande turagenda ariko arambwiye ngo mbajugunyira aka gakapu hano hirya nimpagera ariko sinakajugunya ntarebye ibintu birimo ati kuko bagateruye nyuma barakampereza ngo nkabajugunyira baje kugenda tugeze muri Kayonza arareba asanga mu ibyangombwa bya nyirukwira arambwira ati jye sinabijugunyira ibyangombwa ahubwo reka ngende mbibike nisubire i Kigali nzabijyana ndende ndebe ukuntu mbibasigira nanone kuko iwa ati nimba nahabonye iwabo nzabibasigira barebe ukuntu babisubiza umuzungu ati kuko nasanze ari n'umuzungu babitwaza nuko amafaranga yampembye ni ibihumbi icumi yampaye ibihumbi icumi arambwira ati genda wigurire agacupa nuko ndatahanjya mu bucuruzi bwanjye bibaho hashira iminsi ngiye kubona mbona yewe kuba ntekereza neza ko gufata umwanzuro utitonze neza ngo urebe ingaruka zawo ndasaba abanyarwanda imbabazi ubwo ndi umujura yewe mba numva ntanabikora kuba naragize ibyago byo gukomanikana n'uwo muntu tukanagendana bikageraho uyu munsi bimbayeho agatoroka akanabura ubu yaba yari ahari yakabaye byibuze anavuga ati uyu muntu namuzanye muri ubu ariko atari bwo rwego mpagaze muri ubu buryo mu busanzwe ucuruza iki yewe mfite akabari nkagira alimentation na resitora zanjye bwite nkagira na moto yanjye njya kungurira ibitoki hirya no hino byo gucuruza muri iyo resitora n'ibirayi nkigurira amatara hirya no hino ku ishyamba kuko twegereye ahantu h'ishyamba amatara yinjira nkaza uburyo bwanjye ako kamoto kakamfasha ni mu gihe by'umwihariko ku rundi ruhande umuvugizi wa polisi mu ntara y'iburasirazuba CIP Twizeyimana Hamduni yagize icyo atangariza itangazamakuru agira n'ubutumwa ahereza abanyarwanda muri iyi minsi mikuru isoza umwaka by'umwihariko ku bijyanye no kuba bacunga ibikoresho byabo muri rusange anagira n'ubutumwa atanga muri rusange kandi guha umwanya wiyumvire byinshi yadutangarije umuzungu akimara kwibwa yaje kuri polisi atanga ikirego kuri rebo mu bufatanye duhora tujyana rero na ribo polisi twahise dutangira gushakisha ababaribye uyu muzungu dufata umwe muri bo agenda atwereka abandi kugeza uyu munsi tumaze gufata abajura batatu bagiye muri iyo nzu dufite kandi abandi batatu baguze ibijorano
dufite n'undi umwe wabafashije gukura code muri iyo computer kugira ngo babashe kuyigurisha. Mbere na mbere ni ukubanza gushimira byimazeyo abaturage kuba bose twarabafashe, ni ukubera ubufatanye dufitanye n'abaturage baduha amakuru tukagenda dufata umwe umwe, bakaduha amakuru tugafata n'undi. Turabishima cyane rero, tunasaba abaturage gukomeza gufasha inzego z'umutekano kugira ngo tubashe kurwanya ubujura n'ibindi byaha. Turasaba abaturage cyane cyane muri ibihe by'iminsi mikuru ko bagomba kugira uruhare mu kurinda umutekano w'ibintu byabo, badatanga icyuho cyo kuba umuntu yabiba. Nimba ari umuntu agiye kuryama agafunga inzu ye neza, imitungo ifite agaciro akagerageza kuyibika ahantu abasha kuba yakumva hari uramutse aciye idirishya cyangwa urugi aje kubitwara akaba yamwumva. Ikindi ni uko dusaba ko abaturage tugomba gukaza amarondo, tugakora amarondo, tugafatanya n'izindi nzego kugira ngo turinde ubujura. Tunasaba abaturage gukomeza kuduha amakuru ko y'ibyaha muri rusange. Ni mu gihe muri abagabo bafashwe bibye bose uko ari barindwi, umukuru afite imyaka 33 naho umuto muri bo akaba afite imyaka 29, bakaba bashyikirijwe RIBU kugira ngo bakorerwe dosiye bazashyikirizwe ubushinjacyaha. Ngayo nguko ijya makuru yagendaga avugwa mu Rwanda. Nyuma yo kumva ibi byose, wagira igitekerezo duha by'umwihariko ku nkuru yakugejejeho, aho urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIBU rwatangaje ko umunyemari Paul Muvunyi akurikiranyweho icyaha cyo guhimba umukono, icyo kizwe nka nyatire umwe mu bazungura no gukoresha impapuro mpimbano kugira ngo abone uko yegukana ikibanza yaguze hafi y'ikiyaga cya Kivu mu karere ka Karongi, nk'uko bikwiye mu kirego ikigo gishinzwe ubutaka n'imikoreshereze yabwo cyatanze. Ni mu gihe kandi aje kukubwira ko amakuru aturuka muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aravuga ko Colonel Ngabo Janvier wari ukuriye ingabo za FRN mu gace ka Karehe yapfuye aguye mu rugamba rukomeye ingabo ze zakubiswemo inshuro n'ingabo za FDLR. Ni mu gihe kandi aje kukubwira ko Polisi y'u Rwanda ikorera mu karere ka Rwamagana yerekanye itsinda ry'abagabo barindwi barimo abajura batatu, abagurisha ibyo bibye batatu n'undi umwe ushinzwe gukura kode muri telefoni na mudasobwa bibye bari bishyize hamwe ngo bibe muri iyi minsi mikuru. By'umwihariko wagira igitekerezo duha, ndetse by'umwihariko nawe ukibona inkuru zacu bwa mbere ukaba utarakora subscribe, nakubwira ni kora subscribe uzajya uba mbere mu kumenya amakuru abagenda agezweho 5 kuri 5 isaha ku isaha umunota ku wundi. Komeza kwifuriza kugira umunsi mwiza aho muri hose, muhahe muronke mu byo mukora, amahoro y'Imana abane namwe.